tuzoganira kuri stade ya Kigali ahantu wakiniye giye kirekire angangira ngo urahazi bataranahubaka gutyo eh hano ni mu rugo maze akera cyane urahazi hakiri ikibuga cya volleyball hano oya maze hari ikibuga cy'ubitaka nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru atandukanye muri sport n'imyidagaduro ndetse n'ubuzima imunsi muri ka gace tubagezaho amakuru y'umukinnyi cyangwa se undi mu celebrity umuntu uzwi cyane muri sport uyu munsi rero twakiriye umukinnyi abantu benshi basanzwe bazi ko akina mu kipe y'igihugu Amavubi cyo mu kipe atandukanye uyu munsi rero nkuko mumubona hano twamwakiriye ngira ngo wenda yatangira yibwira abadukurikiye amazina yanjye abiri banyita Mushimiyimana Mohamed abandi umukinnyi w'umupira w'amaguru mu kipe ya Police FC Mushimiyimana Mohamed umuntu akimara kumva iryo zina ahita yibaza ashobora kwibaza ni muntu ki se ashobora kuba yubatse ese ashobora kuba wenda yarabyaye atararushinga binyuze ntabwo ndubaka ntabwo ndabyara acyari umwana wo mu rugo aracyari kazi Med ufite imyaka ingahe ngiye kuzuza imyaka 22 Med w'imyaka 22 wenda watubwira tukuzi twebwe tukuzi ukina nta kindi kintu tukuziho ibyo bintu by'umupira byaje gutya ibintu by'umupira byatangiye ndi umwana aho natangiriye nyine muri karitsiye n'abandi bana akaba ari amakipe y'abana nza kujya amakipe imwe y'abana yatozwaga n'umuzungu hano kumumena nibwo naje kubona ko umupira ari icyo umufiteho nawumenyeho hari ibyo nizeyo nkomeza kuzamuka ntatangira mu cyiciro cya mbere bivuze ko nta yandi makipe wigeze ucamo wenda nka diviziyo ya kabiri oya ntabwo ugeze icyiciro cya kabiri navuye muri karitsiye njya mu kademi kaseke mvamo njya muri Ayesi Kigali njya no muri polisi gahunda yo kuza muri Ayesi Kigali uvuye muri seke byagenze bite ni abatoza bagushimye cyangwa ni umumanajeri wakujyana tugeze twatuye muri seke twatozwaga n'umutoza bita kasa aje guhinga agiye muri Ayesi Kigali aza guhitamo abakinnyi abona bamufasha babanaga muri seke nanjye nibwo naje kujya muri abo bakinnyi njya musanga muri Ayesi Kigali Ayesi Kigali wegezemo ryari ese ubuzima muri Ayesi Kigali bwari bumeze gute Ayesi Kigali nayinjiyemo 2013 nagezemo nsangamo ari abakinnyi b'abana beza bakuru baratwakira byari bigoranye ko n'ubwa mbere tugiye mu cyiciro cya mbere ariko baratumenyereje ntabwo twatinze kumenyera kuko nyuma yaho twahise dutangira gutwara ibikombe habaho mu buzima bwiza cyane Ayesi Kigali wayimazemo igihe kingana iki Ayesi Kigali nayimazemo imyaka 2 n'igice imyaka 2 n'igice wamaze muri Ayesi Kigali muri iyo myaka 2 mwageze kuki namaze muri Ayesi Kigali ku nyungu za ekipe twatwaye igikombe cy'amahoro twara Super Cup hari n'ibindi bikombe twajya dutwara byo ku ruhande tubona aba kabiri muri shampiyona icyo gihe twasanze ekipe iri ku myanya y'inyuma ku ruhande rwanjye niho natangiye urugendo rwo kujya muri ekipe nasiyonali nabo buri muntu umwe yamenyeye Mohamed Wari Super Cup muyitwara mutsi mwatsinze ikipe ya Rayon Sports ngira ngo nitwaze ikipe ya Rayon Sports kimeze uwo mukino dusangize kuri uwo mukino byari bimeze gute mu gutsinda Rayon Sports mu ikipe ya Ayesi Kigali abenshi mwari mugitangira gukomera muri football tubyire byari bimeze gute icyo gihe byari byishimiye ko icyo gihe twari twahuye n'abakinnyi bakomeye twabonaga ku mateleviziyo twumvaga ku maradiyo twafata nk'abakinnyi bakomeye ariko twaje kubatsinda ni nacyo gikombe gikomeye twari dutwaye bwa mbere byari ishema bikomeye cyane icyo gihe abakinnyi bari bakomeye mwatinyaga bari nk'abandi icyo gihe Rayon Sports yarimo ba Miss Cedric ba Mackenzie ba Bagore ba Kanombe ababu bari abakinnyi benshi twafatagaho urugero tuza kubatsinda ni ibintu byatwitse yuko natwe ari ikintu twashobora gukora Ayesi Kigali uyivamo wayivuyemo urangije amasezerano cyangwa andi polisi yaragukunzira kuvuga ati wayo dukinire Ayesi Kigali nari narasinyemo amasezerano y'umwaka 1 n'igice ararangira nibwo naje kwerekeza muri Hongriya nari w'umwaka ngarutse nibwo navuganye ikipe ya polisi yaje kunshima nerekeza muri ikipe ya polisi imaze n'imyaka 2 amasezerano wasinye muri polisi yararangiye cyangwa bimeze gute ubu ntabwo ararangira ariko azarangira ino sezo mu bakinnyi mwavanye muri Sec Academy ngira ngo harimo na Babishira Latif na Mutijima iyo ureba abantu mwavuye muri Sec muri kiriya gihe ubona muri benshi kandi mubona afite n'icyo mumariye amakipe yanyu ndetse n'ikipe y'igihugu
ubuseke ni iki kuko tubona itagiproduce abakinnyi cyane ikibazo cyaba cyarabaye iki seke impamvu tutakibona abakinnyi benshi baturuka muri seke uburyo twebwe twari tubayeho kiriya gihe abubikigeneye kuko atari ko bari babayeho icyo twabaga ahantu hamwe twishyurirwa ishuri tubona buri kimwe dukeneye twituriza ahantu heza dufite umutoza mwiza ariko ibyo ubu bisa nkaho basubiye inyuma gatoya byaterwa n'ubushobozi cyangwa imihindukire y'igihe niyo mpamvu tutabona abakinnyi benshi kuva muri seke hanyuma dusubiye ukimara kuva muri Ice Kigali ntabwo wigeze tujya muri polisi hari ahandi hantu wabanje guca umugana y'Iburayi namanje guca muri Hongiriya mara y'umwaka umwe ngira icyo kimvune mu kugaruka nibwo polisi yanyifuje turaganira duhuza ibiganiro nikiza muri polisi Hongiriya ni la kipe ya Gioli Eto byagenze gute ese uwo mwaka wamazemo ni ahe masomo wakuyeyo ese ubuzima hariya muri Hongiriya bwari bumeze gute ku bwanjye icy'ingenzi kindi nakuyeyo ni uko nabonye yuko nabonye uko umukinnyi yitwara hanze y'ikibuga mu kibuga mu myitozo ku bijyanye n'uko yari bimeze nari nasinye kontra y'umwaka umwe nyina y'amezi atatu nza guhura n'ikibazo cy'imvune itinda gushyira biba ngombwa ko ngaruka mu Rwanda ubwo nahise nkomeza muri polisi bishoboka yuko nongeye gusubira kuri forme nifuza nasubirayo iyi kipe yawe ya Gioli ugiye ikurikirana umenye uko ihagaze hari amakuru ifite ubu ngubu ndabona bikurikirana kuko n'umutoza wawo turaganira cyane ambwira uko bimeze usibye ko ubu yasa nk'iyasubiye inyuma ho gatoya ariko ntabwo ari ikipe mbi ni ikipe nziza yakugeza ku rwego rwiza tugaruke muri polisi polisi ugeramo usangamo abakinnyi batandukanye bamwe bari muri za Bugesera ngira ngo n'uriya nimero gatatu wabo uri kubakinira kuri gatatu ngira ngo babasanzemo n'abawe wacu bose babasanzemo warukina umukinnyi ufite imyaka mikeya tubwira ukuntu wagiye wiyintegera mu bakinnyi nka bariya bari bakomeye kiriya gihe uburyo nyine wagiye ubasha kumetiriza iriya ekipe nagezemo nsanga bigoranye kuko nagezemo ndi umukinnyi ufite imvune utarajya ku rwego rwiza ariko abenshi twahuraga mu kipe y'igihugu twari tuziranye naje gukora imyitozo myinshi cyane kugira ngo mbashe kujya ku rwego rw'abo ni abakinnyi beza banyakiriye neza banyishimiye nabo aricyo bamfashije ariko muri rusange bamfashe neza nta kibazo kirimo hanyuma uriyentegera utangira kubona umwanya wo gukina bigeraho utangira kuza muri 11 kugeza ubu ubona kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu uri ku ruhe rwego umuntu yavuga ngendebye ubu ngubu ntabwo ndi ku rwego nifuza cyangwa undi muntu wese yanyifuzaho ariko ntabwo ari urwego rubi nk'umuntu uvuye mu mvune bisaba gukora cyane kuba narabonye umwanya ubanzamo ni uko nakoze cyane ariko nanone ndacyifuza gukora cyane ku buryo na buri umwe wese ashobora kubona ko uwo mwanya mukwiriye byaje kugeraho ukina mu ikipe y'igihugu Amavubi ugenda uzamo ugenda wongera uvamo kubera ibibazo by'imvune kugeza amaginga ya tubwire wenda nka caps cyangwa se nka kuko ibyiciro byose ngira ngo wabikinyemo under 17 under 20 byose nabikinyemo tubwire nyine urwo rugendo mu ikipe y'igihugu Amavubi ukuntu byagiye bigenda mu ikipe y'igihugu Amavubi natangiye kujyamo namanje under 17 yari miritegura kujya muri Mondial ariko sinajyayo nari naragira ku rwego rwiza nyuma nza gukurikira muri senior ngeze muri Ice Kigali nyuma yaho kuko nageze muri senior mfite imyaka mikeya nkajya nifashishwa muri under 20 nza gufata umwanya ubanzamo muri senior nza gukurwamo n'ikibazo cy'imvune ariko muri rusange urugendo mu ikipe y'igihugu rwari rwiza cyane mbere yuko mutangira sezi ishize 2016 2017 polisi yari ivuye mu gihe twavuga nka transition mwari mu gihe cyari kigoye cyane cyo gutsindwa cyane abatoza bamwe barirukanwa abakinnyi bamwe barasezererwa tubwire gato kuri umwe mwaka ushize wa shampiyona nubwo byaje kugeraho mu mpera zayo ugasa naho ubuze kubera ikibazo cy'imvura bakimara kwirukana abakinnyi bagenzi bacu n'umutoza gatumye igihe byadukozeho gatoya ibyo kubura abantu namumenyeranye ariko abo bazanye bari generasiyo yacu ntabwo byagoranye kumenyerana byahise bitworohera kumenyerana n'umusaruro mwiza utangira kuboneka navuga ko ntabwo byatugoye cyane kugira ngo duhuze n'abo bazanye n'umutoza bazanye niyo mpamvu ubona ko ubu byagenze neza umwaka w'imikino urangira muri ku mwanya wa kabiri mutangiye umwaka mushyashya bazanye abakinnyi barenga batandatu barindwi gutyo ubu noneho twavuga ko polisi ari ya kipe ije muje guhatana mushaka kuko amakipe yose
twavuga nka Big Four yose yari yubatse za AS Kigali zari yubatse se ni imwe mu makipe yaguze abakinnyi banahenze cyane Police nayo yari yubatse APR nayo nuko Rayon Sport nayo ni nk'ibisanzwe buri mwaka baragura ubu Police ubona uru rugamba rw'isezo bizaba byoroshye cyangwa bimeze gute tukimara kubona umwanya wa kabiri twese twishira mu mitwe yacu ko no gutwara igikombe bishoboka twatangiye umwaka ariyo ntego nubwo ubu ngubu bitameze neza ariko ntago narira arenga urebye mu bakinnyi bari basanzwe n'abashyashya baje n'abatoza n'abayobozi bacu ikiri mu mutwe wacu noneho ni ukuva ku mwanya wa kabiri tukenda ku mwanya wa mbere tukabasha kuba twatwara igikombe cya shampiyona n'icy'amahoro bishobotse ariko wenda tugarutse twari turi kureba uburyo kimwinjiye muri shampiyona mbere y'uko shampiyona basa nk'aho batanga amalisiti y'abakinnyi hari amakuru yaravuzwe ko ngo Rayon Sport na AS Kigali zashatse kuza gukora muri Police mbere y'uko usinya amasezerano wongera amasezerano byo bintu bimeze gute byabayeho byabayeho nayo makipe yombi twaraganiriye nayo twaganiriye ariko byaje kugorana kugira mbe muri Police kuko urabona kuva ahantu maze igihe maze kumenyera bari kuguha buri kimwe ntabwo biba byoroshye haje kubaho kuganira n'ikipe ya Police duhuza ibiganiro mbasha kuyigumamo indi myaka ibiri hanyuma mumaze gukina imikino umunani ya shampiyona iyo urebye kuko pre-season ko byabagendekeye mwagiye byagaragara ko mutarahuza ni pre-season haburaga iki pre-season hari hari abakinnyi bashyashya n'abasanzwe benshi mu bamutwe tumanyigiye harimo bari bagiye twakinnye nk'aho bari gutesta abakinnyi bashyashya niyo mpamvu baje kugorana cyane guhuza umukino bitarakunda ariko wabonye ko nyuma yaho byaje guhinduka mumaze gukina imikino umunani ubona ikipe muhagaze gute kuko mumaze kunganya match eshatu za nyuma guhera ku mukino wa gatanu wa gatatu wa karindwi n'uwa munani ntabwo ko mwanganije na Meloplast mukurikizaho APR munganya na Gicumbi kikiri gutuma munganya muri ino minsi cyane kuri ubu icyo navuga bitewe n'intego twihaye yo kudatsindwa ntabwo tumeze neza ariko buri umwe wese aho ari kubitekerezaho icyo navuga cyo kuvuga ngo biterwa n'iki tuba twitoje neza twahawe inama neza buri kimwe cyose twakibonye bya bindi by'umupira biba bikwiye kwicaraho umuntu akabitekerezaho tukitekerezaho nk'abakinnyi tukareba ko ari icyo twahindura twagize chance tubona akaruhuko ni ukuvuga buri umwe ari gutekereza kuri resulta turi kubona zitari nziza ndakeka tuzagaruka buri umwe yakwisubiraho tukagira icyo tugeraho wenda ngira ngo twakurutira ibintu biri tekinike cyane reka tujye mu buzima busanzwe ku kijyanye n'abantu mwagiye mubana kugeza ubu ngubu ku myaka ufite ndetse n'imikino umaze gukina n'uwuhe mukinnyi uvuga uti hano mu Rwanda cyangwa se hanze wanyisipiye kuba nakinjira muri football nakundaga kureba mu mashe yo hanze umukinnyi nakundaga ni Yayature rero nakundaga kureba ibintu bye cyane hano mu Rwanda umukinnyi nakunze kureba cyane ni uwo bita Jabir yarise umupira niwe narebera mutarambirwa uyu uba muri Kiyovu mutazakiyovu rero nakundaga imishimire ye namufataga nk'umukinnyi nareberaho niwe wamfashije kugira kuko nawe twigeze guhura akunda imishimire yanjye akajya angira inama cyane bituma numva ko nanjye ari icyo nageramo hanyuma nko mu bakinnyi mwabanye kuva muri za seke kuva mu makipe y'abato niwe mukinnyi uvuga uti uyu muntu iyo turamutse dukinana mu kipe imwe cyangwa se turi mu ikipe imwe turi gukinana biranyorohereza cyane ndayisaba mido muri AS Kigali hanyuma mu bakinnyi bari hano mu Rwanda cyangwa se ashobora kuba nakina hanze ariko ari umunyarwanda uvuga uti ni inshuti yanjye magara ni nk'uwe uwo mukinnyi w'inshuti yanjye magara ntabwo muzi ko inshuti ariko niwo bita Mutijima Janvier niwe twabanye igihe kinini kuva muri seke ni nawe dukorana gahunda nyinshi z'ibanze y'umupira numva niwe nakwita inshuti yanjye cyane hanyuma mu batoza baguciye imbere cyangwa se bociye mu maso niwe mutoza uvuga uti ku rwego ndiho uyu mutoza niwe ufite uruhare runini kuko kuba narigaragaje abantu bakambona njyeye mbere na mbere namaze nkashimira buri mutoza wese wanoje ko ari icyo yamaye ariko umutoza navuga wamfashije cyane ari kasamo ngandire kuko niwe wambonye ndi muri seke nyine umupira ariko nazi ngo bahagarirahe nazi ngo babigenza gute arabinyigisha nyuma yaho tujyana muri AS Kigali akomeza aramfasha nanone nkashimira Batista na Eric kuko nibo bamaye amahirwe yo kwigaragaza ku rwego mpuzamahanga banyeretse yuko nabo umukinnyi mpuzamahanga
urumva na Seninga na suri kumwe kimugira na waramfasha urumva muri rusange nabo nashimira twabanye bamfasha hanyuma mu batoza waciye mu maso mu kipe z'igihugu zitandukanye abanda 17 na 20 na senior n'uyu mutoza uvuga uti hari utuntu yanyigishije turi technique cyangwa se tw'imyitwarire ya discipline mu kivuga kumva nyiri kuryo uvuga uti uyu mutoza hari akantu yanyunguye mu gihe gitonda twa twaramuranye cyangwa kini umutoza unavuga twabangiye gitoya akagira icyo anyigisha ako kanya cyihuse niyo bita Richard Tardy umuje mu 17 na 20 na 23 nari umutoza wagufatanyaga no mu buzima bwo hanze akakumvisha ko ushobora kuba umukinnyi kimwe nk'uko nabikubye na Eric na Baptiste kuko nagiye mu kipe y'igihugu ari njye mwana urimo harimo abantu bakuru ariko bakanyereka yuko imyaka n'abantu buriye n'umupira bamishyizirije gukina ku rwego mpuzamahanga urumva nabona abantu bamwe gushimira hanyuma tugiye mu buzima bwo hanze noneho cyane hanze cyane ufite abavandimwe bimeze gute nyine mu muryango w'iwanyu si uvuka uri umwana wa kangahe si uri ikinege bimeze gute iwanyu mu rugo tuvuka turi abantu umunani ngendo wa gatandatu hanyuma abakinnyi cyangwa se n'abandi bantu baba bazwi cyane usanga nyine mu buzima bwo hanze mukunda guhura n'abantu benshi kibuga tumwe nda mwana ahura n'abakobwa sinatinya kubivuga we muri ubwo buryo bwo gukundana ni iki bihagaze gute we naye bijya bibaho uko ubonaje ndamufite umukobwa gakundana ntabwo byabura hanyuma twabonye na invitation z'umutoza wanyu wungirije wowe izawe tuzitegereze ryari naye ni vuba ndashari kumanza kongera kwiyubaka mu kibuga manze mere neza nimara kumera neza mu kibuga nibwo nzajya kubyo hanze katugushimira ubwo tunakwifuriza iterambere mu mupira w'amaguru